Waita niba utarakora subscribe kora subscribe kuri Chabizoso TV utazajya ucikwa nka video nk'izi ngizi. Dutangiranye umusore w'umukarani cyangwa aba basore batwara ibishingwe, reka bariko tubita. Yaratwaye ibishingwe nkuko bisanzwe, ariko muri ibi bishingwe bigaragara nkuko ahangaha uyu muzigo wari wamuremereye cyane bidasanzwe ugereranyije. Kumbi muri ibi bishingwe yaratwayemo umuntu ugaragara nkaho ari umukobwa, ariko nawe ntago yarabizi niba uyu muntu arimo. Yaraje rero nkuko bisanzwe, mugenzi we abonye akaguru yumva biramutangaje, ayoberwa ibyari byamubwira ati rambika ibyo bintu hasi. Akimara kurambika hasi hahise havamo umukobwa. Hamaze kuvamo umukobwa, mugenzi we yumva arumiwe cyane biramutangaza, amubaza ibyari byo. Uyu musore nawe arebye yumva arumiwe cyane, yibaza ukuntu yaratwaye umuntu atabizi. Aza kugerageza kumva neza niba akiri muzima, ko umutsi wiwe ukiri muzima. Noneho mutega ugutwi ngo yumve ko akiri guhumeka. Abwira mugenzi wiwe ati uyu muntu aracyari guhumeka. Akimara kumubwira ko akiri guhumeka, mugenzi we yamubwira ati ibi bintu rwose witeje sinzi niba uri buze kubikira, ntago biri buze kuza kuguhira pe, biraza kukubana ibibazo. Aramubwira ati mfasha byibuze turebe ko twamujyana kwa muganga kugira ngo turebe ko twamutabara tugatabara ubuzima bwe. Mugenzi we yaramubwira ati reka baga wifashe, nta kintu nagufasha, ngewe ibintu sinshobora kubizamo, ngewe polisi itanaza hato na hato ugasanga baranamfunze, byifashe rwose. Ahita yirukanka musiga wenyine, uwo yitaga inshuti bafatanyaga akazi ka buri munsi. Byaramubabaje cyane, yumva aratunguwe, yibaza ukuntu bamutanye uyu muntu wenyine. Yanze kumufasha byuze ngo babe bamukorera ubutabazi. Yagerageje uko ashoboye n'imbaraga ze zose, aramuterura ngo arebe ko yamukorera ubutabazi amujyane kwa muganga. Umukobwa yagaragaraga nkaho yahwereye. Umusore rero ntiyamutwaye mu bishingwe atazi ukuntu yageze mu ibishingwe. Ese uyu mukobwa yageze mu ibishingwe ate? Uko yagendaga ateruye uno mukobwa rero, hari umugabo wabarebaga mu kira yibereye mu modoka, yahise azamura ikirahure kugira ngo batanamubona. Byagaragaraga nkaho abihishe. Uyu musore rero yaramuzanye kugira ngo amujyane kwa muganga. Akimara kumugeza kwa muganga rero, barasuzumye. Dogiteri aravuga ati uyu murwayi wawe rwose ameze nabi, biragoye kumuvura. Ako kanya akimara kubivuga gutyo, haje wa mugabo wari wishe mu modoka, ahita avuga ati okay, uyu murwayi ari hano. Ese yageze hano ate? None akimara kwibaraguza gutya, muganga aramubwira ati uyu murwayi kuba ari hano yatabawe n'uyu musore, kuko iyo atabaza kuba uyu musore ntago aba akiri mu mwuka w'abazima, babura gato aba yapfuye. Uyu mugabo rero ahita ahereza wa musore amafaranga yo kumushimira. Agiye kuyamuhereza, wa mukobwa yahise afata ikiganza cya wa musore aramubwira ati amafaranga wiyakira rwose ndakwinginze. Akimara kuvuga ngo yiyakira, cya kigabo kireba wa murwayi gihita gifata amafaranga kiramutsindagira cyane ngo yafate ku ngufu. Ahita amukuraho akaboko kugira ngo wa mukobwa yere kubuza wa musore gufata aya mafaranga. Umugabo yamubwira ati rero mukobwa mwiza sheri, ceceka humura ndakwitaho, ibintu byose ndabitunganya neza, ntugire ikibazo sheri. Abwira wa musore rero ati wa musore we rero wakoze cyane, nguhaye ubwishyu rero, ndumva rero wagenda ukava ahangaha. Yakomeje areba wa mukobwa, ariko umukobwa nubwo uyu mugabo yamurebaga byagaragaraga nkaho uyu mugabo hari ikintu kibi yamukoreye. Yabwiye dogiteri ati dogita rero nawe ndagusabye genda uve hano, uyu mugore ni umugore wanjye ndamwitaho. Akimara gusohoka rero yahise atangira kuniga wa mukobwa atangira guhezwa umwuka, kandi urabizi neza ko nta mbaraga yari afite, yatabawe n'ubundi habura gatoya ngo apfe. Yatangiye kumuniga rero umukobwa agitaka, maze kumuha akajwiga yahise aza hano asanga dogiteri ahantu yarari. Amubwira ati dogita rero reka twumvikane, uriya mugore nshaka kumucyura nkamujyana mu rugo. Wa musore we yari ari kunywa amazi, akumva ukuntu wa mugabo ari kubwira dogiteri ko ari umugore we kagomba kumujyana mu rugo bihagije, akamwitaho ari mu rugo. Umusore yakomezaga abyumva ukuntu wa mugabo ari kubwira dogiteri amutera ubwoba. Dogiteri yarabyanze, wa mugabo amaze kubyanga ahita amutangira kumutera ubwoba, aramuniga. Amubwira ati wowe n'umuryango wawe wose nahita nkukuraho nkawurimbura,
niba udashobora kunsezerera umurwayi wanjye ngo mucyure. Umugabo aratunguwe yumva agize ubwoba ukuntu uriya mugabo ari gutera ubwoba dogiteri, noneho akebutse wa mugabo atangira gutunganya dogiteri. Dogiteri yemera kuba yamuha wa murwayi ngo amucyure aho kugira ngo bamwice kubera yuko yari amaze kumutera ubwoba. Cya kigabo rero cyavuze ati mbere hose ntiwumva, aho ngaho bikoze neza cyane, ubundi uri inshuti nziza. Bemeranya yuko agiye kumuha wa murwayi akamucyura akamujyana mu rugo. Bigaragara uno mugabo ni inyamaswa mbi, ni umuntu mubi cyane. Uyu musore yamaze kumva ibi ngibi rero bibaye, ahita atekereza ukuntu umukobwa bagiye kumugambanira bakaba bamutwara, ashaka ukuntu yareba ukuntu yatabara wa mukobwa. Yahise aza rero asanga wa mukobwa hano kwa muganga, avuga ati gira vuba tugomba kuva aha ngaha, ihangane tuve hano. Umukobwa avuga ati uriya mugabo ni umuntu mubi cyane, guma kure yanjye atazakugira nabi ugamba ubuzima bwawe hejuru yanjye, mbabarira rwose wigendere ndakwinginze, ntabwo nshaka ko ubuzima bwawe bwangirika kubera njyewe, mbabarira ugende rwose. Umusore rero yabitekerejeho cyane, yibaza ukuntu uyu mugore ari kuvuga ngo uriya muntu ni mubi cyane, yumva biramurenze. Ambwira ati nshaka kugufasha rwose, bashaka kukugirira nabi, gerageza urebe ukuntu twava hano. Umukobwa avuga ati mbabarira rwose, reka nigumire hano, igendere utabara ubuzima bwawe, ntabwo nshaka kubwangiza. Uyu musore ambwira ati reka nkubwire, fata yino shashi aba ariyo ngutwaramo, ubundi ubashe kuba nagucikisha uve hano rwose, kuko bagiye kukugirira nabi. Umukobwa yibazaga ukuntu biri buze kugenda, yumva biramucanze. Umusore yaje kumutabara rero, amukura kuri bya bitaro amuzana hano mu rugo iwe. Habaga handagaye ibintu byose, nta kintu na kimwe kiri ku murongo, hari akajagari kuko yari umusore yirwa mu kazi akagera mu rugo yinaniriwe. Yamuhaye karibu mu nzu yiwe. Umukobwa bitewe n'ukuntu hano hantu hari hafite impumuro itari nziza, yumvaga bitamumereye neza. Umusore yagerageje kwihumuriza ngo yumve umupira byibuze utanuka cyane, ngo apfe kuba ari we yaha wa mukobwa kugira ngo abe ari we aba yambaye. Uwo mukobwa yamubwiye ko nta kibazo rwose, aramushimira cyane, amuhereza ikiganza ko yamutabaye, yamukoreye ibintu byiza. Kimara kumuha ikiganza rero, wa musore yasaga nkaho nta mutima agira, yahise amureba rero, aho kugira ngo amuhereze ikiganza yahise amuhereza wa mupira mu kiganza. Kumbi umukobwa yaramuhereje ikiganza ngo amushimire kuba yamutabaye, we yahise amuhereza umupira kuko umusore yagaragaraga nkaho nta rukundo agira, we yibereye mu kazi gusa, yababajwe n'ubuzima. Umukobwa yaramubaje se wowe umeze ute musore? Umusore amubwira ati ameze neza, akomeza kwirira, amubwira ko nashaka guhindura ari bujye yarahirya agahindura. Umukobwa rero yatangajwe n'ukuntu no musore abayeho, ubuzima abayeho asa nkaho nta mutima agira. Umukobwa yakomeje amubaza se ubayeho ute? Umusore amubwira ati kituma se uko nagutabaye se? Yigendeye rero. Umukobwa amubaza se ugiye hehe aka kanya? Umusore yamubwiye ko agiye mu kazi, ko nta mugabo w'umukire afite umwitaho, nawe agiye gushaka icyamutunga kuko atakomeza kuba hano abayeho kubera yakoze. Umukobwa yumvishe bimurenze, yibaza ukuntu agiye kubaho muri ubu buzima, yumva biramuyobeye. Yagerageje kwitekerezaho cyane, atekereza ikintu yakora kugira ngo byibuze arebe ko ubuzima yabuvamo. Yumva biramuyobeye, yumva biramucanze. Wa musore yarakomeje araza, atangira gukora akazi kiwe nk'uko bisanzwe, aterura bya bishingwe byiwe ko yakoraga amasuku, agenda abikura mu nzira. Yakomeje atubwira ko ubuzima yari atangiye kunyuramo byari urugamba. Mbere byari bimukomereye, nta bintu byinshi by'ibibazo arimo, noneho hiyongeyeho ikibazo cyo gutabara umukobwa. Rero yakomeje atuganirira, atubwira yuko nubwo yakoraga kano kazi ntabwo byari bimworoheye kubona amafaranga. Muri ako kanya rero babagabo bahise baza, bigaragara yuko amafaranga rwose bari nayo bayafite, nta kibazo cy'amafaranga bafite. Baje bamusatira rero, wa mugabo ahita amubwira ati ari hehe? Umusore akimara kumva amubajije ngo ari hehe, yahise amubwira ati ibyo uri kuvuga njye ntabwo ndi kubyumva kugeza iyi saha. Akimara kumubwira ko atari kubyumva neza, aramubwira ati okay, ndi kumva ikintu ushaka kuvuga, akira umbwira ahantu umugore wanjye ari. Yahise afata amafaranga ibandari arishyira mu mufuka w'umusore, aramubwira ati ibyo ngibyo bishobora kuza gutuma uvuga ukambwira ahantu umugore wanjye ari. Numbwira ahantu umugore wanjye ari, ayo ngaho ndayakuba inshuro nyinshi cyane kuko ndahita nguhindurira ubuzima cyane. Umusore rero yarakomeje aramwitegereza, aramubwira ati rero ntabwo nshobora kuba namuguha kuko nawe mfite,
aya mafaranga yawe ntabwo ariyo natuma muguha. Umugabo yavuze ati oke ntabwo ushaka kumuma. Ahita abwira ya bonso yiwe ati munkubitire muhe ikigwa. Akimara kumukubita rero twahise tubona umusore ageze mu rugo, ariko nubwo ageze mu rugo yahageze asa nkaho yakubiswe cyane. Umukobwa akimara kubona yahise atungurwa yumva biramucanze. Umusore akomeza atubwira ati isura y'uyu mukobwa yambereye nk'icyomoro kinyomora. Umukobwa yagerageje kureba ukuntu byibuze rwanaho akamukora ubutabazi bw'ibanze. Umusore yamaze kuzanzamuka, umukobwa yaramurebye, akimara kumureba yumva umusore abaye nkaho byibuze uyu mukobwa nawe yamukoreye ikintu gikomeye. Umusore aramubwira ati se mukobwa urumva nagukorera iki? Umukobwa aramubwira ati ndumva byibuze twasangira. Akimara kumubwira ko basangira, umusore yavuye muri dushe ageze muri salo abaza umukobwa ati ese ibi bintu wabiguze iki, wabikoze ute? Umukobwa aramubwira ati nta bintu nakoze birenze, sibyo yuko natunganyije ibyari bihari nkabishyira ku murongo neza. Tuwankoreye ibintu byiza cyane, nanjye ngomba kugushimisha nkagukora ibintu byiza cyane. Umusore rero byaramutunguye cyane, yumva biramushimishije cyane. Ubundi ahita abwira n'umukobwa ati ndumva nshaka kwishima, nuko uranshimishije cyane. Umukobwa avuga ati hari ubundi buryo ushobora kwishimamo. Byase bigaragara nkaho bagenzi urukundo rwatangiye gukura, batangira gukundana cyane, baba inshuti cyane. Kubera yuko umukobwa yatabaye umusore kandi umukobwa nawe yatabawe n'uyu musore, bwagaragaye rero ko aho bararanye. Umusore akomeza kwitegereza umukobwa akamubwira ati ndabona uri mwiza cyane. Umukobwa akamubwira ati urakoze cyane. Noneho umusore aramubwira ati sinzi impamvu umugabo wawe yashakaga kukwica kandi mbona ufite ubwiza bwinshi cyane. Umukobwa rero yahise abona yuko uyu musore yamaze kuvumbura yuko umugabo w'uyu mugore yashakaga kumwica. Yahise abyuka ababaye cyane, yicara hano asobanura umusore yuko impamvu uriya mugabo ashaka kumwica ari uko uyu mugore ari we mukire, uriya mugabo atari umukire, ahubwo impamvu ashaka kumwica no kugira ngo atware imitungo y'uyu mukobwa. Akimara gufata iyi myenda yahise abona amafaranga aguye hasi, ahita yaturagura. Abaza uno musore ati uyu wawe mafaranga wayakuye hehe umusore w'umukarani? Sobanurira. Ahita abona yuko ashobora kuba yamugambaniye kugira ngo byibuze abe yamutanga kugira ngo bamuhe ano mafaranga. Umusore yasobanuriye umukobwa yuko nta bundi buryo yari afite, ko yagombaga kumutanga byibuze ngo ano mafaranga bazamukubire kabiri. Umukobwa byaramurenze yumva biramuyobera, amubwira ati kuki uri inyamaswa? Umusore aramubwira ati ibintu ngomba kubisohokamo nkabivamo ko nabonye nta bundi buryo nakoresha. Yahise amujugunyira amafaranga, aramubwira ati ndakwangura inyamaswa, uri umuntu mubi. Umusore yagaragaye nkaho ari kumubwira ati hangane mbabarira rwose, nta bundi buryo nta yandi mahitamo nari mfite. Ariko umukobwa yakomeze gushengurwa n'umutima cyane, yumva arababaye cyane kuntu umusore amugurishije. Yahise amuzanira babagabo rero kugira ngo byibuze amutange ya mafaranga we bayamuha. Wa mugabo rero yamubwira ati yego mukarani wakoze neza cyane, uri umuntu w'umuhanga, unzaniye umugore wanjye. Umugore wanjye I love you, ngwino umubere cyane. Umukobwa rero yatangiye kugiramo ubwoba, atangira gufatisha n'akandi kaboko ku musore. Umugabo atangira avuga ati se wagize ubwoba sheri? Oya wigira ubwoba, uyu munsi ngwino dutahe, mfite byinshi byo kugukorera. Uyu mukarani yakugurishije amafaranga rwose niyo yishakira, we ntago agukeneye mu buzima bwe rwose, nta kintu uri gukoramo. Umukobwa yarabaye cyane yumva biramurenze. Umugabo avuga ati ngwino rero ngwino tugende uri kuninza. Umusore yasubwiye uno mugabo ati amafaranga yawe ntacyo nkeneye kuko ntacyo nayakoresha. Umugabo ati yego uzapfa uri umukene kuko nta bwenge ufite. Ubwenge ufite bw'ubukarani uzakomeza ukore kano kazi kawe kuko amafaranga ntabwo uzi umumaro amara. Akira umugore wawe mutware ndetse n'igikapu cyanyu mu gitware kuko ntabwo mbikeneye. Umugabo yatangiye gusomagura wa mugore rero, amubwira ati yego sheri I love you too. Ati tugende mu rugo mfite byinshi byo kugukorera. Timutse ngufite agasiripurize ndi bugukorere. Ati fata kira gikapu twigendere, uyu mukarani n'imbwa zapfata nakize kuko yahisemo kuguma wenyine amafaranga akayasiga. Umukarani rero yasirebye uyu mugabo ukuntu ari gusomagura uyu mugore. Uyu mugabo aramubwira ati rero wa mukarani wowe guma hano ukomeze ukore kano kazi niko kakubereye kuko nta mushinga ufite wakoresha aya mafaranga. Umugabo rero w'umukarani yaramurebye ukuntu ari gufata uno mugore we nabi. Umugore kuntu yarababaye cyane kandi nawe umugabo ari inyamaswa mubi agiye kumuhemukira. Umukarani ahita abwira uno mugabo ati rero wa mugabo we uyu mukobwa yaranabaye, nanjye namusezeranyije ko ngomba kumutabara. Rero reka nkubwire kuba muguhaye ntago bivuze ko nagomba kumutabara. Umugabo yahise amureba aravuga ati se wa mugabo
w'umukarani ugiye gutabara noneho n'umugore wanjye uyu munsi, kandi noneho ukuntu ugiye kumutabara. Umugabo avuga ati ngomba kumutabara rwose. Umugabo wese gute wamutabara gute? Wa mukarani mugenzi we bakorana rero yahise azahita afata ishashi ahita yambika cya kiga mu gihe kiri guseka. Mu gihe akimara kuyimwambika rero wa mugabo w'umukarani nawe yahise azabafata icya gipuberi bakimwubikaho. Bamaze kukimwubikaho rero bahita bafata gahunda ko bafasha umukobwa bakirukanka. Bahise babwira umukobwa ati twirukanke tugende ducike tuve hano hantu. Mu gihe bari kwirukanka umukobwa avuga ati nari nzi ko wanyanze, ntabwo nzi ko ushobora kuba wanabara ukankura aha hantu. Umusore aramubwira ati ibyo si byo by'ingenzi, turaza kuba tubiganiraho, tugende tugomba gucika tukava aha hantu. Ubwo rero ubwo bari barimo gucika, uyu mugabo wari uri hano rero yahise aza yirukanka cyane kugira ngo akubite wa musore. Mu gihe agiye gukubita wa musore yambwira ati rero mbere yo kunkubita banza ujye gutabara boss wawe, harabura akanya gato cyane ngo ubuzima bwe burangire. Ndumva ari cyo cy'ingenzi wajya kubanza gutabara boss wawe, ngewe ukaba ndetse mugabo arabitewe n'ukuntu akunda boss we kandi akunda n'akazi kiwe, yahise yihuta ajya kugira ngo arebe ukuntu yatabara boss we. No mukobwa byaramushimishije cyane, yumva biramurenza, afatwa na marangamutima, abwira umusore ati ntago nakwizera ibintu yuko ari weho ubinkoreye rwose. Musabwa ati rwose ntugire ikibazo, waranabaye cyane, nanjye ngomba kuba nagutabara. Ati se ubu tugiye kujya hehe? Umusore amusobanurira ko bagiye kujya ahantu byibuze ubuzima bwabo bishimye bakabasha kuba bahibera bakava muri aka gahinda n'akababaro. Umukobwa byaramushimishije cyane, bigaragara yuko urukundo rwatangiye no gukura, batangira kugundana cyane bajya mu rukundo. Umusore akatubwira ati rero mu buzima bwawe ushobora kuba ufite umuntu waremewe, nubwo hari byinshi cyane unyuramo ubona bitagushimishije, ariko hari umuntu burya waremewe. Bahise rero bagenda bajya gucikira muri ya modoka ya ba bagabo barigendera, n'amafaranga barayatwara. Niba utarakora subscribe, ukora subscribe kuri Chabizusoso TV, utazajya ucikwa nka video nk'izi ngizi. Ukore like, comment na share. Yeah.